Muraho, muraho neza cyane nshuti zanjye, murakaza neza nanone. Hari ikibazo abantu benshi bakunda kumbaza nashaka gusubiza muri iyi video y'uyu munsi. Impamvu hari amavuta bakeneye glycerine n'andi atayikeneye. Kugira ngo uzajye nukoresha amavuta uzajye utubibona ati aya amavuta yanjye rwose akeneye glycerine, sibyo? Duhite tubyinjiramo rero. Ni ukuvuga ngo reka mbereke aya amavuta. Ni ya mavuta meza cyane nkunda ya Biotherme. Aya mavuta ni meza nshuti zanjye. Umuntu wa ejo bundi nzabakora video kubabwira ibintu birimo mbibasobanurire neza, ariko na mavuta ku muntu wese wifuza mbese uruhu ruri natirere, sibyo? Ariko nanone aka rurutumye rugirute igihe cyose ngewe ibirenge byanjye bikunda kuma cyane n'intoki zanjye zikunda kuma, aya mavuta igihe cyose ngomba kuba nyafite, na mavuta meza cyane. Nongeye kubereka aya mavuta niyo ndi kubagerageza muri iyi miti, naho mavu naciye inzara nkuraho verine byose kugira ngo ndebe nimba murabize amavuta menshi ajya agira ikibazo cyo guhindura inzara umuhondo cyangwa mu kimwe akana hano neza inzara zigatangira kugenda zi nimba nabyita gute wagira ngo hari kuzamo umwobo. Niyo mpamvu rero nabikoze kugira ngo nyabageragereze nshinzara ndangishe ndanazi. Ubwo bino tuzabivugaho, niyo ndi kugerageza muri iyi minsi kaniyegereze neza kugira mbibereke. Ni ukuvuga ngo ngiye kubanza aya no kugira ngo ave mu icupa kirari ikibazo ahageze. Murabona ayo mfasha ukunangana. None reka tugerageze kuyinjiza mu ruhu. Muri kubibona aracyariho. Biransaba igihe kinini kinini ngo nyinjize mu ruhu. Ubu ngubu nibwo agiyemo, sibyo? Ubu ntago bikiri umwera ariko binsabye umwanya pe. Mu gihe reka nse nkuhanagura n'ubundi kanshyire haya n'ubundi nshyireho nkayo nshyizeho kuri ariya, ahubwo nshyizeho na menshi katugerageze kuyinjiza mu ruhu. Ahise yinjiramo nta n'isegonda nta n'iki binsabye, muri kubibona ako kanya. Ni ukuvuga ngo uhita umenya yuko aya mavuta yawe nta glycerine akeneye. Mbibutse ko uku kwezi kwa 12 ndaba ndi mu Rwanda. Nimba wifuza inama ku bintu byose byerekeranye n'uruhu, ni ugufata randevu kuri iyo nimero. Kugira ngo uyu mweru wayo uveho, uhita umenya yuko ukeneye glycerine yayo. Bishatse kuvuga ngo nimba uzateganya gukoresha aya mavuta yangaya, ntago wayakoresha nta glycerine yayo. Umva, ngiye muri imitsi ndi kuyakoresha nta glycerine, ariko ajya kujya mbese ku mubiri ni tize. Ni ugukora nde gukora tize mani muri be ukamara iminota n'iminota urimo uragerageza kuyinjiza mu mubiri byanze. Ubwo rero uhita umenya yuko ukeneye glycerine muri aya mavuta kugira ngo bigende neza. Mu gihe aya ngaya ubu bizi yuko harimo glycerine ihagije, nta mpamvu yo gushyiramo indi glycerine. Ubwo rero nshuti zanjye, nizere ko iyi video hari ikintu yabamariye. Kino kibazo ntago nzongera kukibona. Mukomeze mugire ibihe byiza, turi kumwe.